Kosi ryagenze rute? Kosi ryari ribishye. Ryabihijwe n'iki sha? Uzi ko ikariso yatose ndi kunnye igisuro. Ibyo ushobora kubibwira afande? Oya da. Nisubiye. Ryari rimeze rite Ryari ikosi? riryoshye. Rebye muri make, ikosi ryo njya mu mazi cyamera neza gute do ntureba? Usaherukaga koga ryari? Eh? Eh? Ibiri. Aya mahirwe wari kuzayakurahe se? Wari kuzoga ari uko amazi ni amahirwe wo kurya. None akantu ko Abandi twagiye mwabibonye ute? Tubwire. Yewe, ukuntu nabibonye, nari mfite ipantaro, nayimeshe mu myaka 500 yashize. 500. None nayishyize mu mazi ihita itanduka. Ahubwo muramufasha bwo kuyidodesha cyangwa murangurira. Izo ni inyungu, n'ubundi yari igufunze cyane. Ubundi rwose ibi ni byo byiza kandi niko bigenda, sibyo se? Ntimutangiye kubyishimira bamwe? Abenshi mwogaga ntimurangize, sibyo? Bivuze ko tuzakomeza n'ibindi. Hari n'igihe tuzajya twoga mu mazi ashyushye, tukabajyana ahantu hari amazi asa ukuntu. Tuzajya twoga tugashyukwa. Mbana n'ibiraya hano. Ubusambanyi buracyabukomeje. Uburaya bwarabamaze, ntimuranyugwa niko? Ni uko ushyizemo ako kantu ko gushyuha nyine. Gushyuha bijyana no kugira nyine nawe ushaka kugira. Kugira. Ibyo byumvikanye? Gushyuha. Okay, ubwo rero ni gutya bizajya bigenda. Babonye ko ari byiza. Hari abaherukaga inkoni biga primaire, secondaire, ntibabakubitaga, ariko urabona ko byose bibutsa bya bihe mwagiye mucamo mukiri abana, mwigwa mwigaragura ibyondo. Nk'aka karabero kakugiyeho ntiwagaherukaga, ndavuga ibyondo nyine, sibyo? Benshi muri mwe mwaherukaga kwambara ibisa nabi. Nabaye na mwiza. Ibyo bibabera urwibutso rero rwo kwibuka ahahise, sibyo? Jafani. Isa. Gira icyo ubabwira tubone gukomeza ibindi bikorwa. Byinshi nababwira kuko impanuro bafashe ni nyinshi. Nizere ko ibintu by'imikino mubigenda mubigabanya, sibyo? Mubigenda mubigabanya. Yes, afande. Ariko mwana, haracyarimo abana bafite ibintu by'imikino ndi kubona ntazi ibyabyo. Basepati mugire aba bana ko icyo batumva daso. Genda ndebera abo ari bo, uzumbwire kuko n'abana ntazi ibyabo, sibyo? Eh? Mwakoze rero, ndi kumva. Tugiye kujya kuri parade yanyu mu wundi dusoza. Muze mutonde imirongo hano. Dukurikire daso dukore parade, twige isomo rya kabiri rya parade. Twagiye, twihutishe. Akamatomborano. 12. Gira vuba, gira vuba. Akira 17. Ese ahubwo harya ku rugerero hariya telefone si bazitwatse? Barazitwatse man, genda ahantu uhita uyitsemba byihuse, uhita ugaruka dusubire. Genda utatsimbura, genda utatsimbura. Okay, nakira kandi isomo tujya gitwawe. Ntayitsimbuka. We mukore imirongo y'abantu bane bane, ndabona ari byo. Buri wese hagati y'undi hasigayemo metero. Twagiye gukora ibyo nkora. One, one. Attention! One! Parade, turn right! About turn it! One, two, three, one! About turn it! One, two, three, one! One! Abantu muri kubyica murambo. Turn about again. Ariko ntabwo mwumva ibyo mvuga sha. Ntabwo mwumva. Mutaninga about we. About! About inyuma. Mutangiye kunsuzugura. Nkamwe muri gusomana. Mwaje gusomana hano. Ndagusoma. Hagasi. Afande. Kubona bimeze ute? Kosora ikosa vuba. Indaya mbaya. Kosa uhita urikosora. Hano hantu hakenewe irindi kose. Dore tuzabagarura. Uko ndi kubona agifitemo ibintu by'imitego. Ahubwo baba bafata agafoto byaba ari sawa. Ese fone yanjye igiye none? Se ni wari uyifite. Batangiye kuba abajura. Oya, Mbese ubwo se wowe wayijyanye? Wanjye mfite amakuru oya daso. Fasha tubashake vuba vuba. Oya mwikwigo mubashaka. Umuntu wayibye ndamuzi sha. Ninde? Ninde? Wanjye ndi maneko. Ninde? Urabonye imipoti nongi ngendane. Oya, gabanya amagambo uvuga uwo ari we. Wengeye ibintu byo telefone mutigwa mwibye umuntu wayibye ni bingo namubonye ari gukora no mu mufuka. Afande. Ni bingo wayibye namwiboneye. Udahakana nakubonye. Bamusha. Oya ni iki kirutwa runini. Uyu mutipe nawe yahishe nahabonye. Mba Nuko nyine nabyoreye ngo tuze kumutahura nyuma. Telefone kuki wayibye? Wibye telefone cyangwa wayiguze? Telefone ya Afande wayibye cyangwa wayiguze? Inyi Afande bamubaza. Oya Pati. Aho ushaka kugwiza ukuri fana. Gwiza. Ishyire mu kanwa. Shyira mu kanwa. Vuba vuba. Vuba vuba. Fone iri he? Ruhugwinda. Ruhugwinda. Wino azakumira ku giti. Karame. Banka. Ni bingo. We! Ni bingo. Ni bingo. Ni bingo. Fone iri he? Telefone n'uyu mugabo wayibye. Fone bw'ubushinja iri he? Telefone ni iki cyayibye? Ariko njyewe ni ukuri kw'Imana afande ndagacikira. Mwamwumva murabikirana nawe? Ayiwe. Oya muvugane fone iri he? Wavuze hano washyize telefone wa mugabo. Fande yakubwana yashyize Wazi munabivugira nk'igihugu n'uyu nguyu wayibye. Namwe abafana yaba yaje hano gukina nawe. Namwe abafana baje gukina nawe. Namwe abafana baje gukina nawe. Oya oya oya. Oya mamu. Ngo nambwiye afande. Arambwiye ngo yayishe mu ntuza. Wari ahantu Oya mahuke tugende, mahuke tugende. Mujye vuba vuba. Mahuke tugende. Oya namwumva. Nagiye njyewe. Oya kuri kwihuta petit. Genda hake nataguturiye. Genda gake. Oya mama tujya. N'umuteye mwamyana phone afande. N'ubu. Oya, na n'ubu. Uracyaje. Niwe. N'uyu. Umva. Noneho muraza kunywa aya mazi yose uko muyabona uko angana. Urumva? Wowe. Paka mubonye umuntu wantware phone. Ariko fandi izina ry'Imana nuko umuntu arengana nuko umuntu arengana ni mubyumve ni uyu nguyu wayita. Mubaze. Mwebwe muhora muvuga ngo tujye dutangira amakuru ku gihe. Muri kubyumva? Oya muri kunyumva? Turimo kukumva ariko n'uyu nguyu wayitwara. Oya hano turi gusigana. Njye nta ndi gusigana nawe. Turi kubyumvikana. Nacyo ikintu nshaka ni phone. Shana phone baba. Nayo pe. Watanze telefone Shana yawe. phone. Nayiguha. Mu mazi babu. Mu mazi waye telefone yawe. Watanze telefone y'abandi ngegera. Babuwa. Telefone y'abandi mo. Mwitone n'abaturitsa. Watanze telefone y'abandi. Mu mazi. Telefone y'abandi wanumbaga nawe. Nta muri kubyumva mugaruke mugaruke. Nta mushaka kubyumva. Mwigagure vuba. Mwigagure vuba vuba. Ariko fandi. Yagwaye telefone ye. Ndinda kwigaragura yagwaye telefone yawe. Umuntu akubise imyaka 100. Mana we. Mutare mwamenye. Watanze telefone y'abandi wagatumba urunero. We mugaruke mugaruke. Kuba muri gusebya. Mugaruke. Mugaruke. Watanze telefone. Ingo ninja. Mugaruke. Mugaruke. Ariko fandi. Muze mujyame hano vuba vuba. Watanze telefone ko. Umva. Byamaze kugaragara yuko uwibye telefone n'ubundi yagaragaye, ariko ikintu cyo kwiba n'undi wese wari ufite igitekerezo agicikeho. Kuko ibintu tubakoreye birahagije. Genda wicare mu bandi. Iruka. Atatwanduza ubujura na. Umwihorere yicara azibeshye yongere. Yicara uko mwandenganyiriye. Genda nawe wicare. Ariko byibuze ndarenganuwe. Ako gutangira amakuru ku gihe. Iriya telefone ntabwo ari njye wayibye. Tangero urajya kari twakubabarira uragira ngo twongere tubisubiremo. Gusa ni wowe wayibye. Icara. Mukica, mukica. Icara. Wakirashe. Iyo mbunda ufite. Icara hariya. None se iyi niyo disipurine twabigishije. Icara wisukamo. Disipurine muza hano umunsi wa mbere. Uyu ni umunsi wa 7. Iminsi 6 yose. Mwari mukwiye kuba muri kwiga ku byo twigiye hano. Twabigishije ubujura. Ushobora kuba ari ikibazo cy'inzara. Kudasubiza. Ubujura. Ubwo bujura ariko twabukora. Kiriya nagiye kubona kiratomboka, kintombokeramo abari nge gitomboka. Sinsabiye imbabazi mu kanya. Wari ugiye kunywa imisundwe? Nari maze kunywa ibiri. Ariko Dizo na Chris bashakemo hano nubabona. Umenye ko iyo telefone ari njye wari wayibye. Bivuze ko banahoranye n'inzoga. Izo nzoga ntabwo nzakubaza. Ubusa nkarenganiriza ubusa. Nese isurunwa kwawe gahambirwa. Kabakure. Iyo minwa yanyu mujye muri. Mubumbe iminwa. Ariko njere yo funga umunwa. Ujye muceceka. Mbona kuzanye hano ubundi njyewe ubu none nyita Mr Money urumva Mr Money ariko se shati kuzi ko tumaze hano ubundi tondega twazi ko tumaze hano icyumweru cyose nta mafaranga nta kwinjiza nta job umunsi natubana agafaranga urumva ubundi njyewe n'umukire kamaze gafunga zaramanze nsomeye kugira ngo ibintu dukomeze kuba tubikurikirana nanze ugasomesha ako ngako yanzoga igura ubundi bayitumiza muri Ethiopia. Izo ni indege urumva iyo ngiyo 450,000 y'u Rwanda ibihumbi yose ndi kunywa ntakora na biriya bintu by'ikosi njya kubivamo mano kuko wayakuye he sasa aho hantu wakuye amafaranga yose ugiye kumara imyaka 6 udakora ni hehe? Reka twebwe ubundi twisunga n'amabanki. Mwisunga n'amabanki ko nta kiba phone ya fani fandi ntacyo zana ninywere ibindi njye nisunga banki ngagira ngaguza amafaranga yo kunywera. Izo banke zaba rero wa mugabo we yezana ninywera inzoga ibindi uzaba ubikuri aracyane n'izindi turakomeza ibizakugaruka nge ntabwo bizabindeba. Oh mwaturangira abo bantu aho baba bari. Aba barangira niba mwene wabo. Kiravuba Dizo ari hehe na Chris? Dizo na Chris muribuka ko twabasize hariya kuri parede. Afanda dukura hano kandi yahoranye iki inzoga. Ndimo kwibaza ahantu amafaranga yari yayakuye. Ko bisa kose none tukaba tugeze na mu nama tukababura. Ngo bari mu kabari. Iyo telefone ntabwo ari baba bayijyanye bitewe nuko bahoranye n'amakeke n'amayoga kandi nta mafaranga twabaga dufite. Aho hantu mwahumvise? Mukurikirane mushobora kubabonayo. Mukurikirane mushobora kubonekayo. Twagiye. Niwo murabasa. Ujye va mu manuka hano vuba vuba. Ukanywa karuto mwewe n'abana atanga. Ujye va vuba mu manuka. Manuka. N'icyo cupa ryawe bakagira ngo ninagire no. We ntabwo kuko. Ufate. Ahubwo bamufite. Ariko utacha nikote wa mugabo. Ako safari. Mva mubwire. Je nta phone nigeka. Ntago muzi je kugira ngo n'ikimenyi nshaka mufukanya nta phone iri. Eniya. Phone yawe simeze gute? Ave, rekuze. Hagaruka. Haguruka, haguruka, tacyasha. Jewe. Yaba akiri hano. Ceceka aragaragara. Aba. Mutega amatwi. Unyuramo hano. Yewe telefone Ayizamure vuba vuba ariko. Yo kudutira. Gira vuba. Turebe igiye kwahereye adutesha umusivile. Tumwice. Rasa. Ubwo vuga ijambo ryanyu. Mureka manza vuga ijambo ryanyu. Sezera ku babyeyi. Ikimbabaje ni ukuntu mpfuye nari imvange zanjye naraye nitekeye.